neza ariko nimba washije kuba wayisoma wabasha kuyidusomera tukabasha kuba twayibasobanurira ariko twebwe ntabwo amakuru aratugeraho neza bwana munyamakuru. Ubwo akazi kari kugenda kakunanira bwana munyamakuru, niba umuntu Ntabwo ibyo ngibyo ntabwo ibyo areka tureke kubitindaho, ubwo ni ukugaza ubunyamwuga bukeya. Ariko nta kundi, iyi nkuru twamaze kuyibona ku binyamakuru bitandukanye byemeza ko Perezida Tshisekedi na bagenzi be bakomeje gukubitwa na M23. Nubwo dutengushwe n'umunyamakuru wacu, reka twitabaze iki gitangazamakuru cyanditse inkuru igira iti: M23 yambuye intwaro abasirikare ba FARDC muri teritwari ya Rucuru ndetse na teritwari ya Masisi na Kivu y'Amajyaruguru, aharamutse habera imirwano hagati y'impande zombi, yaba umutwe witwaje intwaro wa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC. Ubu rero biravugwa ko SADC n'abacancuro bakomeje gukubitwa bikomeye n'uyu mutwe witwaje intwaro. Abaturage ba Congo bari gutabaza bavuga ko bari gukorerwa jenoside ndengakamere. Ni nyuma y'uko igisirikare cy'igihugu cya guverinoma ya Congo, Felix Antoine Tshisekedi, yavuze ko abasirikare atazongera kubahemba mu gihe batamanje kwikiza uyu mutwe witwaje intwaro wa M23, ahashinja M23 kuba yarafashe imyanzuro idahwitse yo kuvuga ko igomba kugaba ibitero ku baturage ndetse no kwibasira ikiremwamuntu. Ibi byatumye ibinyamakuru bitandukanye byandika kuri iyi nkuru byemeza ko Perezida wa Congo ariwe Felix Antoine Tshisekedi yitwaye nabi ndetse akwiye kuryozwa ibikorwa bibi yakoreye abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ese bwana munyamakuru, nta kintu watubwira ku ntambara aho igeze aka kanya mu burasirazuba bwa Congo? Urakoze cyane rwose. Usibye kuba ko ibintu bikomeje kugenda abiba ikibazo gikomeye cyane, kandi bakavuga ko ijoro ribaruwa riraye, uyu mugani n'umunyarwanda wuce ndetse kugeza aho baje kuwuca ibintu bikomeje kugenda binanirana, nuko ubu gihugu cya Congo buri umuturage wese uri hafi y'umupaka uhuza igihugu cya Burundi ndetse n'igihugu cya Congo, cyane cyane ndavuga abasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse akaba ari umukongomani, nuko ari kubaho nabi ndetse akabaho mu buryo butemewe cyane, ndetse aho barimo biyambaza abaturage, aho abaturage barimo biyambaza ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi, asigaye bukabasha kuba bwarangaranwa bwana munyamakuru. Yego, hanyuma se urabona ari iyihe nyungu iri hagati y'impande zombi, ibihugu byombi, kuri ibi bitero bikomeje kugabwa n'iyi guverinoma ya Congo? Ko namwe murabibona neza ko guverinoma ya Congo yongeye kuba yakora iyicarubozo irikoreye abaturage, ubwo hamenyekanye amakuru ko hari kuba jenoside ndengakamere ikozwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mwese mwamaze kubibona ko igisirikare cya FARDC cyigishijwe imico mibi n'ingabo za FDLR, Perezida Tshisekedi yimitse akazigira ingabo zikomeye muri iki gihugu, ubu zikaba ziri gukorera urugomo abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Bwana munyamakuru, niki wabivugaho kuri izi ngabo za FDLR n'ubugome bwazo zikomeje gukorera abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda? Icyo nazivugaho njyewe ni uko kugeza kuri izi saha inkunga yahabwaga mu gihugu cya Congo kugira ngo ibashe kuba yagirirwa cyangwa se iteshwe agaciro, ni uko bakwanga kohereza izindi inkunga zijyanye n'ibikoresho n'ibikoresho bya gisirikare. Ibi ni ibintu bimaze kubabaza abantu batari bakeya, akumva ko wakohereza inkunga yo kugira ngo wice kiremwa muntu ukize urubuza, sasa ni ibintu birenze ukwemera, ndetse ahubwo abarimo barwanirira ukuri bakabasha kuba batabona ubufasha, ndetse ibi ngibi bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane. Kandi unibuke ko Perezida Tshisekedi no kugira ngo abone ziriya mfashanyo ni ukugira ngo aharabike M23, ngo niyo iba ifite urugomo. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu utabasha kwiyumvisha, ni ibintu biba
bimaze kuba agatereranzamba ndetse kugeza kuri izi saha aho tutaramenya igisubizo cyiza cyane cyo kuri ngo kugira ngo dufate umwanzuro bwana munyamakuru. None ko bikomeje kugenda birushaho kuba bibi, abaturage bakomeza kugenda bivuga ko ibi byose byatewe na guverinoma ya Congo bitewe n'ibitero yakomeje kugaba mu baturage. Ese bwana munyamakuru, ibyo byose birashyira he iki gihugu cya Congo ko gikomeje kujya mu kangaratete gakomeye? Urakoze cyane rwose, ibi ngibi usibye gutuma igihugu cya Kongo gisigaramo ubukene kandi bikaba biri gutuka kuri Perezida Tshisekedi. Ndizera ko rero ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba bwana munyamakuru, kimwe nk'uko ibintu bikomeje kugenda bishakirwa igisubizo cyihuse, ariko bakagombye kugira ngo nka biriya bihugu biba bikomeye byakagombye gutanga umusanzu cyangwa se uburenganzira bwo kugira ngo M23 nayo ibonegwe ubufasha nk'ubwo FARDC nayo ibonegwe ubufasha kandi abariyo iri mu makosa. Yego, kuko bimaze igihe bigaragara ko guverinoma ya Congo Rwanda avuga ko ababivuga ari ukurutwerera ikibazo kitari icyago mu ijambo yavuze afungura inama y'umushyikirano kuwa kabiri tariki 26 Mutarama 2024. Perezida Kagame yavuze ko u Rwanda rutatangije ikibazo kiri muri Congo, ko abagitangije bafashe igihe bagerageza kugitwerera u Rwanda kugitwerera u Rwanda kuva yuko u Rwanda nta kintu na kimwe nta n'umusanzu n'umwe wigeze utanga kugira ngo igihugu cya Congo kibashe cyagira umutekano amubi cyangwa se kibashe kuba cyabura umutekano mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Mu yandi makuru akomeye cyane, reka dusenga aho tunyarukira muri za teritwari za Nyiragogo. Ni za Nyiragogo, hari ahantu hakunda kuncanga cyane. Nyiragongo habayeyo ikibazo gikomeye cyane kugezaho bahicaye abasirikare ba FARDC basaga muri babiri, ndetse biza kuba ikibazo gikomeye cyane mu gahinda kenshi cyane bashaka kwihorera. Ntibyigeze bikunda, ahubwo habayemo ingaruka zikomeye cyane kugeza kuri izi saha, aho baje kuvuga ko bagiye guhagarika ndetse no kugira icyo batanga kugira ngo babone ubwuzuzanye hagati yo kugira ngo ingabo za FARDC M23 ibashe kuba yahurizwa hamwe ndetse bagirane ubwumvikane bukomeye cyane. Ni mu gihe kandi ibi bikorwa byagiye bisohoka hirya no hino, ariko abantu benshi cyane bakaba baragiye bashyira akadomo bakavuga ko ibi bintu ko bitigeze bikunda, ahubwo habayeho imbogamizi zikomeye, ariko FARDC yo ikaba yo yashakaga ko iganira na M23 biza kurangira batabashije kuba bagirana ubwumvikane. Perezida Tshisekedi arabyanga. Nta kindi watugezaho amakuru bwana munyamakuru, nk'ibi bintu wewe uramutse ubyumvishije ubitekereza wiki, ubivuga wiki? Ese wumva ko abaza gira ingaruka nyinshi cyane kuri aba ngaba ari abahe? None ubungubu abazakubitwa njye mbona ari benshi cyane, cyane cyane ku ngabo za SADC, kuko M23 ubwayo ikomeje kugenda igaragaza imbaraga ku ruhande rwayo rwose zirenze izi ngabo zindi. Reka ture tubashe kuba twasoreza amakuru hano, ndikumva usa nkaho utameze neza.